Kuri radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini, kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha 10:30 ku saha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12:30 mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Robert Patrick Misigaro. Ndabahaye mwiriwe mwese abahisemo guteramana natwe ku runo wa kabiri, tariki 13 z'ukwa munani 2024. Izi ni ingingo nkuru nkuru. Indwara y'ubushita bw'inguge canke monkeypox, indwara yandukira cyane, ubu yatangajwe nk'indwara igeramiye amagara y'abantu muri Afurika. Ivyo vyatangajwe n'urwego rukuru rujejwe amagara kuri uwo mugabane. Muri ano makuru kandi turaja mu Gatumba mu Burundi, ahabereye umuhango wo kwibuka ubwicanyi bw'agahomerabunwa bwakorewe impunzi z'Abanyamurenge. Uno munsi harakwiye imyaka 20. Ibuka intwari nkagari muganwa mushishi. Abaserukiye Abanyamurenge barashikirije ibirego kuri ubwo bwicanyi nyuma y'amatoza bakoze, bakizera ko ubuhoho bazoronka ubutungane. Ibirego twabitanze mu bihugu bitatu, ndetse tunamenyesha ICC, kubera iperereza twakoze ryatugaragariza ko abakoze ibyaha bakomoka muri ibyo bihugu bitatu. Ivyo vyose rero ni mu kanya. Tubafitiye kandi ikiganiro baza, ikinamico Urunana. Muri ano makuru ahagarikiwe na Mark Niyonkuru. Ndasubiye kubaha mwiriwe. Indwara y'ubushita bw'inguge canke mpox, indwara yandukira cyane, ubu yatangajwe nk'indwara igeramiye umugaba abantu mu mugabane wa Afurika. Ivyo vyatangajwe n'urwego rukuru rujejwe amagara kuri uwo mugabane, arigo Africa Centers for Disease Control and Prevention canke Africa CDC. Urwo rwego ruvuga ko rurajwe ishinga n'umuvuduko w'ubwoko bushasha bwa mpox mu gufata abantu. Kuva mu ntango z'uno mwaka, abantu barenga 13,700 nibo bimaze kumenyekana ko banduye nayo, abashika 450 barahasize ubuzima muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru mushikirizwa na Prime Ndikumagenge. Uretse aho muri Kongo, kuva itanguye gukwiragira mu bihugu bitari bike, iyo ndwara itera ibihere ku mubiri wose iramaze gushika mu Burundi, mu Rwanda, muri Kenya no muri Centrafrique. Kuba itangajwe rero ko ari ikibazo c'amagara y'abantu cihutirwa, bizofasha amareta guhuza ingene ayirwanya, binashoboka yuko hongerezwa ingene imiti ishika mu turere tumaze guterwa. Abajejwe amagara hanze ya Afurika nabo nyene bazokurikirana uko biriko biragenda kugira bamenye uko ivyago bingana vy'uko ico kiza gitandukira ahandi. Mpox canke ibihara vy'inkende vyandukira biva ku bikoko bija ku muntu, hanyuma hagati y'abantu bakoranye ko n'uwanduye, harimwo biciye mu mibonano mpuzabitsina, gukozanya ko umubiri canke kuvugira canke guhemera hafi y'uwundi muntu. Itera ibimenyetso nk'ubushuhe, ububabare bw'umubiri n'ibihere biturika umubiri wose. Itavuwe, mpox irashobora kwica. Hariho incanco zitatu z'iyo ndwara, ariko abantu bonyene bashobora kugiramirwa n'abegereye hafi abanduye. Ku bisanzwe nibo bazihabwa. Misiri yiyamirije urugendo rw'umushikiranganji wa Israel ajejwe umutekano wo mu mugambwe w'abagira ku matwara akaze, Itamar Ben Gvir. Urwo rugendo yarukoreye i Temple Mount muri Jerusalem. Misiri ikavuga ko ngo bidashira mu gaciro kandi ko aragasomborotso. Bwana Ben Gvir yinjiye muri ico kibanza aherekejwe n'Abayahudi 2000. Temple Mount cyazwi kandi nka Al Aqsa Mosque ni ikibanza gifise insiguro ikomeye cyane ku Bayahudi n'Abayisilamu. Nyuma y'impari z'igihe kirekire zari zerekeye ku gukumira ugukozanya ko hagati y'abemera ayo madini, Abayahudi basanzwe bemerewe gusa gusengera ahazwi nka Western Wall habangabanganye na Temple Mount. Mbandanya kumviriza BBC Igahuza Miryango. Twumvira kandi no kuri Kisoro FM mu manuko bwa Uganda. Munadukurikira kuri Facebook Live cyo kimwe no ku rubuga rwacu bbcgahuza.com. Tugaruke mu karere, aho uyu munsi ari rimwe mu masabukuru ababaje y'ubwicanyi bumaze imyaka burangwa mu karere k'ibiyaga binini. Ku itariki nk'iyi haraheze imyaka 20, mu Gatumba mu burengero bw'igisagara ca Bujumbura mu Burundi, bwakeye haraye hishwe Abanyekongo b'Abanyamurenge barenga 160 mu inkambi y'impunzi y'imfatakibanza barimwo. Kuva ico gihe nta muntu arafatwa canke ngo ashikanwe imbere y'ubutungane yagirizwa ubwo bwicanyi. Imiryango y'ababuze rero yarongeye gutanga ikirego mu nzego z'ubucamanza zitandukanye kugira abakoze ubwo bwicanyi bamenyekane kandi babibazwe. Mu kanya turavugana n'umushingwamanza yatanze ico kirego, ariko tubanze tuje mu Gatumba ahabereye umugigwa wo kwibuka uwo munsi mu mubi wo ku tariki ya 13 z'ukwa munani 2004. Gildas Yondimundu yari yahishikiye. Ibuka intwari nkakarira muganwa mushishi na gisa abo bapfuye. Aha ni ku cibutso kiri ahashinguwe Abanyamulenge barenga 160 bagandaguriwe mu Gatumba mu mwaka wa 2004. Umubabaro, intuntu n'agahinda vyagaragariye cane mu ndirimbo zo gucura intimba. Ntituzobibagira, harabuze gitabara, abacu bazize ubusa, kubera ko amakungu aguma mu gacerere, namwe mu majambo yumvikanye mu ndirimbo zitandukanye. Imbere yo gushira ingori z'amashurwe ku cibutso, bamwe mu barokotse bahawe akanya ko gushinga intahe. Abatari bake ntibashoboye kwigumya. Hashize umwanya muto mama nawe baramurasa, irya mbere, irya kabiri, irya gatatu. Hari abantu bo kwa Gaturuturu bahungiye mu ihema ryacu. Umukobwa we witwa barabarasa. Kwa Kagigi twari turi kumwe, mukecuru bari bamwishe na Nyambo n'umwana bose. John Mukizi waserukira Abanyamulenge mu Burundi yavuze ko bababajwe no kubona imyaka ibaye myinshi batararonka ubutungane. Uretse ivyegeranyo bitandukanye vyakozwe n'inzego z'amakungu, yibutsa ko bituwe n'ubutungane bw'u Burundi ariko ko atakiravamwo. Kuva 2004 nibwo abantu bacu bishwe, kwezi k'umunani ku minsi 13. None tweneje iminsi imyaka 20 turekrama ubutabera. Twashatse kugira ngo tubugire special kubera ko kiraja kuba demi siècle ou un quart de siècle. Turashaka ngo ubutabera turebe niba twobashitura bakaba bogira ico bakora kurenganura abantu bacu barenganye. Hari ibintu byinshi, amaraporo menshi yakozwe yerekana abantu bicanye, abantu aho bavuye n'amazina n'aho bakorera. Iyo raporo irabitswe. Twatanze ikirego muri parquet general ya Bujumbura. Kugeza uno mwaka nta kintu kiraba. Igitero cakozwe ku mpunzi z'Abanyamulenge cabaye mu kwezi kwa munani 2004 muri zone Gatumba, komine Mutimbuzi, cahitanye abantu 166, hakomereka 108. Gildas Yihunda Impundu i Bujumbura. Reka noneho tuje kwa Innocent Nteziryayo, umunyamategeko yashikirije ikirego mu nzego z'ubucamanza zitandukanye kugira abakoze ubwo bwicanyi barondegwe, bamenyekane kandi babibazwe. Nteziryayo ubwiwe ni Umunyamurenge, akaba n'umunyamategeko, akaba kandi ari mu bashinze ishirahamwe Collectif des Avocats des Parties Civiles rivugira abahuye n'ihohoterwa rikoregwa ikiremwa muntu mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, barimwo n'Abanyamurenge. Twavuganye ntangura ndamubaza aho bashikirije ibirego. Ibirego twabitanze mu bihugu bitatu, ndetse tunamenyesha ICC kubera iperereza twakoze ryatugaragariza ko abakoze ibyaha bakomoka muri ibyo bihugu bitatu. Hari FNL kuko yari iyobowe na Agathon Rwasa, bakaba ari Abarundi. Hakaba Abanyekongo aho umugambi wacuriwe bakambuka mu ijoro, hashize imyaka 2 abantu barahunze, abo bantu barabakurikirana babicira mu Gatumba, ndetse n'Interahamwe FDLR. Raporo ya Nations irabigaragaza neza ko abantu hano bakoze ibyaha. Tukaba twaratanze ibirego byacu muri ibyo bihugu bitatu. Ariko si ubwa mbere ikirego nk'iki gitanzwe. Cyari cyaratanzwe he? Cyahereye hehe? Ubwa mbere twari twarareze, twari twaramenyesheje parike y'u Burundi, ariko nta perereza twari twakoze, kuko twarayandikiye gusa tuyisaba, tuyimenyesha ko yagira icyo ikora. Ifungura dosiye, irangije kuyifungura itugaragaza ko ikora iperereza, ariko ntiyigeze irikora kugeza uyu munsi. Ubwo bwicanyi igihe bwaba, umwe mu mihari yagwanya mu Burundi, ari wo Palipehutu FNL, umuvugizi wawo w'ico gihe yaremanze ko ngo aribo bateye aho hantu, ariko umukuru w'uwo muhari Agathon Rwasa we yarahakanye mu ico gihe mu 2004. Ariko kandi yaratumwe ko n'ubucamanza bw'u Burundi ico gihe mu 2004, bukaba nabwo bwamubaza ku bijanye nyene n'ubwo bwicanyi, ariko uwo munsi ntiyabaye acumvirizwa. Urwo rubanza mu Burundi mwomenya rugeze hehe, canke niba rukibandanya, hari ico muruzi ko? Icyo ari cyo twakoze, twongeye kurwibutsa, tunarega ikirego twahereye ku nimero y'urwo rubanza batanze, tubibutsa ko rwa rubanza banze gukorera iperereza. Noneho twebwe twishakiye abanyamategeko b'umwuga, twikorera iperereza ryacu, ngibi ibimenyetso, noneho mukurikirane. Guhera icyo gihe ntabwo bigeze bamukurikirana, ntiyigeze yitaba ubutabera. Ahubwo icyaje gukurikiraho ni uko yahawe ikamba, bamugira umudepite mu Burundi, bamugira umuyobozi. Kuva icyo gihe nta kigeze gikorwa, nyakubahwa munyamakuru. None ubu icyizere mufise c'uko ibi birego musubiye gutanga hari ico bizoshikana ko nikihe? Icyizere dufite ni uko ubutabera ni inzira irambye, ariko na stratégie twakoresheje zirasa nkaho zitandukanye. Mbere twari twarabandikiye gusa nk'iyo lettre bamenyesha ko dusaba parike ngo bakore iperereza, ariko ubu nyine twaragiye dufata témoignage. Tumaze imyaka yose dufata ama témoignage y'aba victime, dukora n'andi ma enquête atandukanye, twifashisha n'abandi banyamategeko b'umwuga. Noneho turongera turarega, noneho tubereka ko nta kindi tubakeneyeho, iperereza twararyikoreye, mwatangira mugakurikirana. Niba baratinye gukurikirana, bakora iperereza kubera ubushobozi, simbizi. Noneho turanongera tutera intambwe, turega no mu gihugu cya Kongo abasirikare bari bahari bavugwa muri za raporo, nabo turabarega, kuko ntitwigeze turega muri Kongo. Twongera turega n'interahamwe zavuzwe mu maraporo ya ONU na Nations Unies, nk'uko byose yari yabitegetse, isaba Kongo n'Uburundi gufatanya gutangiza amaperereza mu buryo bwihuse. Nayo turegerayo mu Rwanda kugira ngo nabo babe bahaguruka. Turongera noneho turavuga ati CPI nayo tuzi ko igira principe yitwa de complémentarité, ikurikirana y'ibihugu bitakurikiranye. Nabwo twarayimenyesheje, tumenyesha procureur kugira ngo afungure amaperereza, kugira ngo akurikirane abo bantu, kubera ko ibyo bihugu bitigeze bigaragaza ubushake na buke bwo gukurikirana abakoze ayo mahano. Umunyamategeko Innocent Nteziryayo. Igihe rero ubwo bwicanyi bw'agahomerabunwa bw'Abanyamurenge bwaba mu Gatumba, watwara Uburundi yari Domitien Ndayizeye. Mu kwibuka ku nshuro ya 15 yaravuze ingene bibabaje kubona ubutungane butarakora. Kubera atakirahinduka, twashimye kubumvisha amwe mu majambo yiwe ico gihe. Iyo dosiye twarayishikirije aho yari yigeze, turababibwira n'abajejwe ubutungane. Kubona rero kugeza ubu ikibazo kitaratorerwa inyishu birababaje, sinokubesha. Vuga yuko igitero caje kiva i Kongo, ariko kugeza ubu ntibigeze bavuga ngo ni kanaka cyangwa kanaka, hariho n'abashigwa mu majwi. Jewe rero urumva sinifuza kubijamwo ngo nze kuvugira cyangwa ntongera agatoke ubutungane kandi buhari. Murazi yuko iyo umushikirizamanza havuye ahereza uwukurikira amadosiye makuru makuru. Nibaza yuko bene ico kibazo cobazwa cane cane abahari. Jewe ico nosaba nukuri ni kimwe conyene, nuko igikorwa co gushira ahabona ibyabaye corangurwa vuba. Domitien Ndayizeye yahoze atwara Uburundi. Turacagerageza rero kurondera ubushikirizamanza bw'Uburundi kugira tumenye aho iyo dosiye y'ubwicanyi bw'Abanyamurenge igeze. Tukivuga ku butungane, sentare yo muri Uganda yahamije ivyaha wahoze ari umugaba w'umugwi w'abagwanyi wa Lord's Resistance Army canke LRA. Yagirizwa ivyaha bitandukanye vyo mu ntambara hamwe n'ivyo guhohotera ikiremwa muntu, birimwo kwica, kunyuruza no gusahura. Thomas Kwoyelo yafashwe mu 2009, akaba rero ahakana ivyaha vyose 78 yagirijwe. N'ubwa mbere umugaba wa LRA yaciriwe urubanza muri Uganda. Uwo mugwi waramaze imyaka 20 utera ubwoba uburaruko bwa Uganda mu kunyuruza ibihumbi vy'abana. Abashingwamanza ba bwana Kwoyelo bavuga ko nawe yakozwe ko n'ugwimo, ngo kuko yanyurujwe na LRA agifise imyaka 12. Ubu naho n'umwanya w'ikinamico Urunana. Ngurwo runana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Kwa Pascal bakomeje kwirengagiza inshingano zo kwita ku mikurire y'abana babo. Hagati aho Patrick yafashe ingamba nshya zo guhangana na Nadine. Ni urunana. Niko ye, ariko muragenda koko muzi ko ari nk'aho duturukanye mu rugo. Ngaho rero, he wari uturi inyuma se mujyana? Kuva mu rugo yewe naje musigaho intambwe zingahe? Ndahamagara Pascal, ndahamagara mukobwa Jana, ariko shwi habe ngo munyumve. Njye na Pascal siyo dushyize imbere tugiye mu kiraka wadukurikira. Ariko se nimo ntiyanyumve ko nahamagaraga cyane? Nagezeho ndibaza ntese aba bantu bashyize mu matwi twa twuma b'abana bashyiramo ngo ni écouteurs? Aya ntabwo twakumvaga, twihutaga da. Yari amahoro se? Ni amahoro, ariko ejo nategereje ko muzana abana ku gipimo ndaheba. Kandi koko sha, uzi ko ejo wari umunsi wo kuza gupimisha abana? Umva, byaturenzeho burundu, ntawabyibutse muri twe rwose. Kandi ejo bundi twarahuye nkakubwira nti nyamuna noneho ntimuzibagirwe. Umva mujyana, ngewe mukobwa Jana muranzi se njya mvugira Nyiramivumbi kuzamuvumba. Ejo twari twifitiye ikiraka kandi ntawe ari guhagarika ikiraka ngo agiye gupimisha abana. Oya, wivuga utyo mukobwa ja. Ubu usiyobeye ko gukurikiza ingengabihe yo gupimisha umwana bifasha umubyeyi kumenya imikurire y'umwana we? Niba ibyo mbizi. Nyine mwagombaga kuza gupimisha abana mukareba niba bakura neza cyangwa basubira inyuma kugira ngo mufate ingamba hakiri kare. Hanyuma yo twakoreye ejo mu kiraka ukayaduha se? Ibiraka se ko bihoraho, n'uyu munsi mwari kukijyamo. Ahubwo wabimenye, n'ubu turi kukijyamo. Reka tuzamuzane ubutaha, ubu tubyitse dufite indi gahunda. Oya, ntabwo nabemerera. Uyu munsi murihangana mumuzane kuko turaza gupima abacikanwe ejo. Ariko uzi ko uvuga ngo ntiwatwemerera ukagira ngo abo bana uduhatira gupimisha n'abawe warababyaye. Sinababyaye, ariko imikurire myiza yabo nanjye iranshishikaje nk'umujyanama w'ubuzima. Tuzabazana ubutaha rero, reka tujye kwikubitira akaraka hirya aho izuba ritarakameza. Ntabyo ubutaha yewe, abana murabazana uyu munsi bapimwe kimwe n'abandi. Kereka niba mwumva muri hejuru y'amategeko, mumbwire niyambaze ubuyobozi mvuge ko hari abantu bima abana uburenganzira bwabo bwo gupimwa no gukurikirana imikurire yabo. Mukobwa sha, ka tugende utunganye abana bajyane ku gipimo, cyangwa umbwire ngende mbijyanire. Sinshaka gusubira mu kagari kwisobanura rwose, oya. Si bwo wambana nawe ahaye, wagira ngo ni itadowa niryo rikangwa n'ubusa. Yaha, byihorere yewe, ntawe utinya ishyamba atinya icyo barihuriyemo. Ahubwo mbwira nimba usubira mu rugo ukajya kubatunganya cyangwa njye kubitunganyiriza mbajyane ku gipimo, wowe ujye mu kiraka kwa Stefano. Nase ko ujyanye amasafuriya ndateka mu kipati? Nadi, ku izina ry'Imana ishobora byose, urongera kumvuga mu izina ndagukubita. Niyo ndukangisha ivemo bajye kumfunga. Ntacyo, reka kukuvuga mu izina mbireke, ngaho ngarura udukoresho twanjye. Nadi. Karame. Muri byose hari na kimwe wazanye hano? Ariko nitwo nakoreshaga hano mu gakoni ntekera umwana wanjye. Mu gakoni ka nyoko cyangwa ka so? Kawe da, ni ukuri n'akawe. Sawa rero, nkunze kubizi ko ari akanjye. Nadi. Ndakumva. Noneho ibintu byose bisa n'imikino twari tumazemo iminsi birarangiye. Dore icyitwa icyanjye cyose ngishyize mu nzu ndafunze. Ndamutse nsanze wakoze ku idirishya ry'inzu yanjye byonyine, witegura intambara hagati yanjye nawe. Turaza gukizwa na polisi. Uririza si ibyo bimbwiye iki? Patiri, uri inshuti yanjye kuva twahurira mu kazi, twakoranye neza ntiwigeze umbera mubi. Ndahunga nyuma yo kugurisha umurimo wa Stefano, mbuze aho njya ngaruka i Nyarurembo uranyakira. Ibyo si urabisubira ngo urebe ko wantera impuhwe? Umva, wabivuga cyangwa se ukabireka, ubu ntacyo wampinduraho, umutima wanjye wabaye nk'uw'impyisi. Ndabizi ko ibyo wihatamo kuko umutima w'impyisi wo ntawugira. Wangiriye neza abandi bose bamunga urancumbikira, haca igihe turakundana, ndagukunda urankunda, abantu bavuga amagambo. Ceceka, ubu ntabwo nigeze ngukunda Nadi, urumva? Ntacyo bitwaye ubwo unyihakanye, reka nkuvire iwawe njye kwanga, ariko umenye neza ko njyanyura urubuto rwawe mu nda yanjye. Uyu mwana wawe ntwite niwe uzajya anyibutsa ibihe byiza by'urukundo nagiranye nawe. Hambira umvira ahangaha, ibindi byose ubyihorere se nyine. Uhora uririza ngo bagire ngo kuko uri umuntu. Inda yase yagize urukundo mba hehe? Ariko Patiri, nk'ubwo iyo umwite ngo ni indaya, uzi neza ko indaya zikorera amafaranga. Inshuro zose twaryamanye wanyishyuye angahe? Ndabakiriza iki se sori? Ese wagize ngo ndicara? Oya. Uwo muriro se niwo wari uje kurahura? Yewe bisa nabyo. Narije kureba amafaranga y'inzu. Ubu si ukwezi kwashize sori? Sinakubwiye ko mbona amafaranga ari uko twahembwe? None se ko agiye kuba menshi cyane? Reba ukwezi gushize ntiwanyishyuye, nuko kugeza aha ntacyo urama. Ubu se wowe urabona bizagenda bitereya? None se ufite ikibazo ko nzakwambura sori? Oya, ntabwo mvuga ko wanyambura pe. None se? Ariko nyine nanjye nyine buriya turiya dufaranga mba nushaka ngo tugire icyo tumufasha. Ihangane rwose, ndabizi ko uyakeneye, nimpembwa nzahita nyaguha pe. Gusa reya, numara kwishyura aya mezi 2 y'ikirarane, nzakwereka uburyo bushya uzajya ukoresha wishyura. Nkajya nishyura buri gihembwe se? Ngo buri gihembwe? Ubwo namara amezi 3 ntarakora ku ifaranga. None se urashaka ko nzajya nkwishyura nte? Ushaka ko nzajya nishyura buri cyumweru se cyangwa kabiri mu kwezi? Oya oya rwose, ntabwo igihe cyo kwishyura kizahinduka. N'ubundi uzajya wishyura rimwe mu kwezi, ariko noneho uzajya wishyura ukwezi ugiye kubamo, ntabwo uzajya wishyura uko urangijemo. Ibyo nta kibazo, ariko nawe umenye ko hari ibintu ugomba gukosora. Niki cyasenyutse ukaba utarambwiye ngo ngisane reya? Buriya bwiherero ntabwo bufite isuku ihagije. Oya rwose, ukwiriye gushaka abafundi bakabuvugurura, bukaba ubwiherero bwujuje ibyangombwa. Mana yanjye, ubwiherero se bubaye iki buriya? Bwaruzuye sinabimenya. Sawa nta kibazo, turaza kubivugana, reka numve uyu muntu umpamagaye. Oya, banza umbwire ikibazo umusarani ufite kugira ngo nkimenye ngikosore. Reka numve yewe uyu muntu umpamagaye, tuzaba tubivuganaho. Alo? Yes Leya, amakuru. Amakuru ni meza Kiri, wowe umeze ute se? Natwe turaho turakomeye. Ni byiza cyane. Ndishimye rwose ubwo umpamagaye. Byari ngombwa ko nguhamagara nkubaza amakuru yawe, shimira ko ejo wansuye. Sha, kugusura se hari ikibazo kirimo? Ni ibisanzwe rwose, kereka wenda wowe bikubangamiye. Byambangamira gute kandi waraje ukamfasha imirimo Leya? Rwose warakoze, iriya myenda wantereye ipasi nari kuzayitera ukwezi kose itararangira. Ni uko ari byo wabonye, ariko ubyemeye rwose Kiri, nagukorera n'ibirenze gutera ipasi pe. None se mukobwa wowe urabona bitaguteye isoni koko? None se ngira ntimujyana niyahure se? Kwiyahura se waba ukemuye iki ku kibazo cy'abana bawe bagaragaza imirire mibi? None se nkora iki nyine? Umwana ndamwosa neza, umukuru mba namugaburiye, ariko sinzi impamvu bakomeza kuza mu muhondo. Wabagaburiye neza se? Neza cyane rwose, amata, amagi, imboga, yewe ntako mba ntagize. Kubeshya iwacu tujya turya amagi mama. Sibaho wagashyana basinkavuge ngo nawe uvuge. Have se wituka umwana umuhora ubusa. Niba uvuze ibyo bategurira kumva ushyizemo ibyo batajya barya, ibyo bituma umwita agashyano koko? Reka nanga ubwana bushyomoka mu bantu bakuru. Oya, nta n'icyo biba bitwaye iyo adatukanye cyangwa ngo avuge amagambo ateye isoni. Oya njye simbikunda rero, kajya ku ruhande. Naho rero kuri icyo kibazo cyo kugaburira abana, urabona ko ukwiye kwikubita agashyi ukareba uko abana bawe bava mu muhondo. Kari ibyo nkubwira se nzabigenza nte mujyana? Ubu si ubwa kabiri se nsanga bari mu muhondo, kandi rwose ntakumba ntageze. Ntiwumva ko ari ikibazo se nyine? Ibaza abana bamaze igihe mu muhondo batawuvamo, bivuze ko iminsi iri imbere wajya mu mutuku, umutuku usatira urupfu. Ubwo nyine niba ari rwo rwandiko rwabo bazapfe. None se nagira nte ko ntawe uvura urupfu? Urupfu ruturutse ku mirire mibi bararuvura. Ugiye kwita ku mirire y'abana, ukabaha indyo yuzuye yongewemo kimwe mu bikomoka ku matungo, abana bawe bava mu muhondo bakajya mu cyatsi. Aha, none se ugira ngo ibyo barabibuze? Abana mbaha ibirayi nkashyiramo ibishyimbo n'imboga nkongeramo n'indagara. Ubwo se kiba kiburamo n'igiki mujyana? Ukibuka no kubaha igikoma cy'ifu ya shisha kibondo baguha. None naba ntakibaha se nkakigirana? Hari abantu usanga bayigurisha da. Mujyana, uzi ko ari ukuntuka? Ubu natinyuka kugurisha ifu bampaye nk'umuti w'umwana wanjye gute koko? Hari n'abatayigurisha ariko ugasanga bayitekeramo igikoma cy'umuryango wose ukinywera, kandi nabyo si byo. Uwo si mukobwa jana. Ngewe baranzi rwose, nkora imishike nkashaka amafaranga nkagura ifu isanzwe y'amasaka n'ibigori na soya, iriya nkayerekera umwana uyigenewe. Oya mama, urabeshya. Ntuzi ko n'uyu munsi twaje tunyweye igikoma cya shisha kibondo? Mpagura uruhande washyanowe, rivuga rikavuga n'akari imurore. Mwakinyweyeho abana mwese muzaha? Ab'iwacu bose na mama na papa twagisangiye. Wakantuwe, aho nahereye nkubwira ko ntashaka ubugambo bwawe mu bantu bakuru ntabwo wumva. Shareya, noneho si ubwiza urasa na bike pe. Uragira ngo nirye ngo nabaye mwiza? Umva wabaye mwiza cyane ahubwo birarenze. Umva banza wirebe muri miruwari urebe ukuza. Urampa ndiho ubwo yandi sinyemera. Bitwaye iki ko ibintu biriho? Mpfa kuba nsa neza ku buryo nabona umuhungu unyemera gusa. Kukwemera gusa se? Ahubwo wicunge kuko baragutwara pe. Barantwara se bankuye ko mva muri iyi salo yawe feri ya mbere nyifatira mu nzu kwa Tanazi. Umva ye, ahubwo se we ko turi gutegura ibikorwa bijyanye no guhuza urubyiruko rwo munsi y'umunyinya muri ibi biruhuko, waboneka tujye tugutumira. Umva sha, naba ngize amahirwe nkabona ikimpuza none ngo sinaboneka. Sawa rero, turi kubitegura na Felicien, tumara kubinoza neza nzaguha gahunda yose uko imeze pe. Nta kibazo rwose, igihe cyose mwankenera naboneka. Yewe, cyakora nabonye nawe ushabutse pe, uzi ko uko ugaragara n'uko uteye bitandukanye rero. Meze nka sheri wawe Chris se? Yewe cyane rwose, Chris nawe umurebye inyuma ubona yitonda atavuga pe, ariko yagera mu bikorwa bihuza urubyiruko ugira ngo bamuhinduye rwose, si Chris usanzwe. Ese ubundi ubwo we ntazaba harimo we? Chris yabangamirwa no kubura umwanya gusa, naho ubundi rwose igihe cyose afite umwanya wo kwifatanya natwe ntabitekerezaho kabiri. Ariko we ubundi ibyanyu bigeze he? Ubu se navuga ngo bigeze hereya, biri aho nyine turakundana bisanzwe. Nari nzi ko iyi mpeshyi ahubwo isiga hari icyo mwibwiye, none biracyari aho. Casi ibintu by'urukundo ko biba ari ibintu biri aho utamenya icyerekezo, nakubwira ngo iki koko reya. Nategereje ko hari icyo Chris ambwira ariko ndaheba. None se iyo ubona ntacyo akubwiye wowe ukabimubwira? Nkamubwira iki se ubwo reya? Mfasha ukamubaza uti ese gahunda imeze iti? Erega buriya abasore si abantu, ashobora kugutesha igihe kandi yifitiye undi muntu ku ruhande. Reka ntacyo naba amubaza rwose, naramwihoreye reya. Niyumva yimujemo we ubwo azambwira dutegure ibifatika. Nk'ubwo usanze yifitiye undi mukobwa bakundana akaba ari nawe ateganya ko bazabana, wabigenza ute? Chris akaba afite undi musheri ntazi. Uti ntazi arewe. None se amufite yabikubwiranye? Ntiyabimbwira, ariko nanone sinabimukekera pe. Nanjye simbimuhamije, ariko se urumva ari iki gituma aguheza mu cyeragati? Nadi Karame Patrick. Karamizwa amaganga zibaho ngaho, kandi nakwemye ngo sinzongere kumva mpamagara mu izina ryanjye wandayawe. Yego murakoze. Gakorerwa inkono ishyushye ugendana amahanga n'amaguru. Nta kibazo. Mu gitondo nasize nkubwiye ngo uribeshye ukagaruka hano urabushaka intambara. Nadi wagize ngo nakubeshyaga? Reka sasa nze nkwereke ko nari nkomeje. Arabimennye data we. Nibyo urabimennye koko. Koko ariko mana yanjye. Turiya dukoresho ko ari utw'abandi ubu nzabigenza ne koko Patri. Sindarangiza. Reka nkwere ko ngenza sasa ubu buryo bwawe watetse n'ibi byambagara ngo wiri umesa ngo ni imyenda. Mbabara ntumenye ibiryo by'umwana ukabyara. Ni ukuri kw'Imana umwana wanjye yiriwe ubusa. Ubimenye akabura noneho ntabwo yaramuka. Ndabimenyesha kandi igikurikiraho nizere ko cyumva. Urantiraho impuhwe z'umwana wawe se ngewe wazingire wandaya. Ariko Patri niba unkoreye koko. Urankangisha amarira se. Umenye ibiryo nari ntekeye umwana wanjye none unyohereje hanze mu gicuku koko ngo mpicirwe n'imbeho uzi ko ntwite umwana wawe. Ibyo se birahagije? Buretse igikoni cyanjye mbanze ngifunge n'imisumari. Mbanze ndeba aho uzongera guca wiseseka nka nyiraho kwiseseka mu muheno. Patri ndagiye ubutagaruka. Genda nyine. Ariko ibintu nkore twarakundanye tukaryamana nkaba ngutwitiye. Imana yonyine izabikubaza. Genda wa nyagasozi we. We marayi uravuga Imana urayizi wowe uyizi hehe? Nta kibazo uyivuga wowe urayizi. Uyu mwana wanjye wicishije inzara umenye ko vuba cyangwa kera iby'umukore nawe bizakorerwa uwawe. Genda sha wintera ubwo wajya gushaka ibigabo murara musambana. Ubundi uranyizirikaho iki ko ufite imari ucuruza utaranguye? Wagiye kudandaza inyarurembo urabura bakugurira. Nadine se koko yaba avuye kwizima agiye burundu? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa kabiri no kuwa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official. Barakoze aho mu kinamico Urunana. Mbere yuko ndabasezera mbanze nkosore gato mu makuru duheje kubashikiriza. Baradukebuye ko mu bijanye n'ubwicanyi bw'abanyamurenge mu Gatumba mu Burundi, Agathon Rwasa yari umukuru wa FNL yarengukishijwe n'ubushikiriza manza mu 2014, si mu 2004 nkuko twari twabivuze. Mwakoze rero kudutega amatwi. Ano makuru mushobora kwumva kandi muciye ku rubuga rwacu bbcgahuza.com, aho mushobora no gusoma n'ayandi makuru yanditse yo hirya no hino mukaraba n'amashusho. mashusho ya video tubashikiriza. Ano makuru yaragarikiwe na Mark Niyonkuru. Mandanye mugira umugoroba mwiza.